mukomere cyane aho muri hose ku isi n'umukunzi wanyu Mako ndagarutse kandi mu kiganiro cyanyu amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu nuko bisanzwe rero uyu munsi ntabwo naruhutse kubera ko hari abantu bagomba gushimirwa hari abantu ngomba gutanga ibitekerezo byabo naho mukanya ndagira ngo rero nkuko bisanzwe nkunda guhamagarira abantu uru rugamba rwo kwibohora nta bwihisho nta kurya iminwa abantu bari muri Dallas ndabashimiye cyane Yuson ndabashimiye San Antonio ndabashimiye kandi mbakangurira kugira icyo mutanga kuri uru rugamba Austin Abilene Amarillo Oklahoma Victoria n'ahandi hose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no ku isi hose mwumve ko uru rugamba rurabareba hari ikindi kiganiro turi guteganya ko kizajya gikorwa ni ikiganiro twise nabo ntibishimye ikiganiro kizajya kireba abaturage aho baherereye hose ubwo ninjya gutangira nzatangirira mu bweyeye zatangirira muri Cyangugu uduce twose twa Cyangugu mujye mungezaho ibitekerezo byanyu mukore audio itarenze iminota 2-3 ubundi ngerageze guhindura amajwi nyitambutse muri nabo ntibishimye nkuko bisanzwe rero ngiye gutangirira ku kiganiro iki kiganiro ngiye kugitangiza umutwe w'amashimwe amashimwe butumwa n'ibitekerezo amashimwe rero uyu munsi ndahera ku muntu ufite code 8141 se cyangwa se SE uwo muntu ari kandi twavuganye kuko nta gahunda nari mfite y'amashimwe nari gutanga ibitekerezo n'ubutumwa ariko ngiye gutanga amashimwe ntubutse kuri uyu muntu ushobora kuvuga gace gato k'igihugu aherereyemo Zurich ku kibuga cy'indege niho nzi ahantu hari imbeho mu misozi uko nahabonye ubwo uriyumva muvandimwe sinshaze kuvuga ko utuye muri Zurich ariko aho ngaho ndahazi ubutumwa bwawe rero buragira buti reka ndebe ubutumwa bwawe buragira buti kuri WhatsApp ndamya katari kuri Signal buri kuri WhatsApp reka ndebe ubutumwa bwawe buragira buti
Mukomere Mr. Marco ninje umaze kukuvugisha mukanya ibiganiro byanyu ndabikurikira cyane n'ukuri uvuga ibintu bizima nkaba nshaka nanjye nifuza kuba nabatera inkunga kuri runo rugamba nshaka kohereza imfashanyo washyikiriza bariya bene wacu kuko ruriya rugamba ruratureba twese nje mba hano muri murakoze imana ikomeze ibane namwe ni 81 SE noke muvandimwe ubutumwa bwawe rero nabubonye kandi nibyo kwishimira ndagushimiye cyane kandi mbakangura kujya mukangurira abo baturanye banyu inshuti zanyu bo musangira bo mubwana mu birori mubabwira muti nubwo turi muri ibi hari urundi rugamba rutureba ndumva rero aho ngaho rwose n'intarumikwa zigushimire ikindi abantu banyandikira ibitekerezo byabo muri chat maze gukora ikiganiro burya ntabwo babihagije ko abari byinshi cyane muri chat n'ijana 100 ngahe ntibyashoboka ariko iyo nyandikiye kuri zi telefone guteranya rimwe 7 3 5 3 0 91 72 cyangwa ugakoresha guteranya rimwe 8 6 2 6 4 3 0 6 ubwo butumwa buraza ari ni telefone nigeze kuba ariko nabonye mudashaka kuyikoresha ako mwajya mwicishaho ibitekerezo ariko iyo nabaye nyibitse buriya tuzayikoresha mu bihe biri imbere okay bundi butumwa ni ninjiye mu mashimwe mu bitekerezo cyangwa ubutumwa mashimwe cyangwa ubutumwa ndahera kuri code 72 2 5 9 ra kanze ndebe niba buri muri telefone ubutumwa yego ubutumwa buragira buti ndagushuje mpirimbanye amahoro nimero yawe nyibonye akakanya ndi muri gereza yagutse nita urwanda okay uyu nawe no butumwa bwe yohereje muvandimwe rero mu biganiro tugiye kujya dutegura nabyo twise nabo ntibishimye ugomba kutubwira muri yo gereza igitumye mutishimye utubwire uko mufashwe nuko mufunzwe ikindi gitekerezo cyo na umuvandimwe washatse ko ngitambutsa kuko cyabaye mu kiganiro cyejo cyaba kwisi nijuru ngo abagore ntibishimye ngo abagore bakunda amafaranga mumbabarire ariko agira ati rwose ubicishe kuri iyo radio yawe kuko niho dutangira ibitekerezo umuvandimwe rero ni uwitwa Gasimba Uganda ni ryo zina namubatije Gasimba Uganda rero ibitekerezo bye birakomeye aragira ati komera mako kiganiro cyanyu naragikurikiye kirebana n'abagore basenya ingo zabo bakurikiye amafaranga ariko nasanze hari icyo mwibagiwe mutavuze kinaruta amafaranga urumva umugore upfuba kenshi mu mibonano n'umugabo we ashobora gusenya urugo umugabo utageza umugore we ku ndunduro y'ibyishimo mu mibonano nawe arisenyera umugore utagira amavangingo kandi umugabo we yarigeze kuyasogongeraho ku wundi mukobwa cyangwa umugore nabyo ntibihura uyu mugore atazi kwiyita iyo umugore atazi kwiyitaho ngo nawe agira amavangingo ashobora kwisenyera umugore ufite amavangingo umugabo we ntamenye kuyavoma bihagije umugore ashobora kumucika akisangira abazi kuyamena urumva icyo kintu mwakirengagije kandi burya niho ruzingiye cyane cyane ku banyarwanda kazi kuko nibo bakurira mu muco wo guca imyeyo gukuna no kunyazwa ibyo iyo bitabonetse nta mahoro urwo rugo rwagira ese waruzi ko ari amavangingo yabo iyo adasohoka bibarwaza niba utabizi uzambaze nzabigusobanurira muvandimwe ibitekerezo yawe nabyumvise ubwo
uzohereze audio itarenze iminota 3 udusobanure tuzagerageza guhindura ijwi ryawe. Birashoboka ko bari abagore babanje kwiraza inyanza wenda ubutaha hari igihe bazabikomozaho simbizi ariko ibyo nabyo bisenya ingo zitari nkeya. Kumvikana k'umugore n'umugabo no kubahana n'urukundo kiriya nicyo cya mbere mu bashakanye. Ibindi biza nyuma no gucana inyuma biva kudashimishanya mu gitanda. Okay muvandi mu butumwa bwenda butanze rero ntabwo nari kwanga kubutanga kandi mako nibyo niyemeje. Ndumva nta kindi kinarenzaho ubutumwa bwawe umve ko bwatanzwe ubwo ubutaha uzatwereza audio udusobanurire kuko ushobora kuba ufite ubunararibonye. Mu magambo make rero ntabwo mfite ibintu byinshi cyane nza gukoresha muri iki gitondo usibye gutanga amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu ariko kandi tubanze tumenye impamvu kubera iki abanyarwanda akenshi ari igihe wenda se tubave bandaza kubikora mu kiganiro cya kabiri imfashanyo basabwa ni nyinshi cyane mu mpande nyinshi cyane biterwa n'iki. Hari abantu benshi cyane usanga bavuga ati ibi nabyo biraturambiye ishyaka riransaba imisanzu guverinoma irashaka umusanzu intarumikwa zirashaka umusanzu mu rugo iwacu burashaka umusanzu nanjye hano hari ibindi nkeneye imodoka yanjye ntikoze biki ngomba kwishyura ibiyo ibi bintu baye byinshi cyane kuko abantu batishyira hamwe. Icyo kiganiro ndibuze kugikora mu masaha ari imbere ariko icyari kinshishikaje cyane ni ugushimira aba bantu rwose bagerageza kumvugisha abantu bagerageza gutanga intererano yabo abantu bagerageza gutanga ibitekerezo byabo byubaka kandi nibinenga nabyo ndabikeneye nkuko nababwiye rero kuri chaîne ibitekerezo bya mako nta muntu numwe mpeje nta muntu numwe mbuza ngo wivuge iki nuntuka yantuka usibye ko nabwiye ko igitutsi kiracyari muri studio ntabwo kiraboneka umwaka utaha kizaza. Hanyuma rero igiganiro ndi gutegura ko gishobora kujya gitambuka rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru kiragira giti nabo ntibishimye ikiganiro kizaba ari ikiganiro cya gatatu nzaba nkore hanga kuri chaîne ya Mako. Ndagira ngo rero abantu bari mu turere dutandukanye nk'urugero wenda zanahera mubweye nkavuga nti abantu bari Nyamuzi ku Rwankuba bari ku Gikungu hariya bahashize igihe kirekire abari kuri Rwanda rwa Matyazo abari mu Kibonajoro abari muri Matyazo abari ndi kuhibagirwa abari mu Runege hariya ndabona abari mu Kiyabo abari ku Izamu abari mu Mpinga abari ku Mudasomwa mu Bunyagiro aha abo bose abari ku isoko hariya kuri Duane abo bose rero abantu batishimye nabo bashobora kujya banyohereza ibitekerezo byabo cyane cyane audio bari codinze cyangwa kuri message itarambiranye ubundi nkayisoma ngatanga impamvu zifatika ko batishimye ubutegetsi bubamereye nabi. Ndumva muri make rero ntabwo gahunda y'ikiganiro amashimwe ibitekerezo byanyu uyu munsi ntabwo iri butinde kuko niko ingana ntabwo ndibuze kuyihimba. Murakoze mugira amahoro Imana yari umukunzi wanyu Mako turi kumwe ubwo na hejo cyangwa icyumweru gitaha bye.